Nanone ndabashuje mu izina rya Yesu, mwiriweho neza, Uwiteka abahire. Ningiye basuhuza rero, tugiye kongera gukomeza ingingo isoza iki cyumweru, ingingo yo ku wa gatandatu, wariho uwa karindwi Nyakanga 2023. Uyu munsi rero tugiye kureba ibindi byo kwiga no kuzirikanwa tugomba kureba kugira ngo dusoze iki cyigisho. Ni icyigisho cya kabiri rero cyavugaga ngo umugambi ukomeye w'Imana ushingiye kuri Kristo. Aho twabonyemo ibintu bitandukanye, twabonyemo ingingo yo ku wa mbere yavugaga abaturanyirijwe muri Kristo kandi bakemererwa muri we. Twabonye ingingo yo kuri yavugaga ngo ucungurwa kwasabye ikiguzi gikomeye, imbabazi zisaze. Kwa gatatu twabonye umugambi ukomeye w'Imana ushingiye kuri Kristo. Twabonye kuwa kane kubaho dushimisha ubwiza bwayo. Kuwa gatanu twabonye Mwuka Wera ikimenyetso n'ingwate. Rero uyu munsi tugiye gusoza tureba muri rusange ese iki cyigisho iki cyadusigira twakwigira mu kubefeso icyo Pawulo yababwiraga ni iki. Hano rero batangiye batubwira ngo mbese mu Befeso igice cya mbere umurongo wa gatatu kugera kuwa 14 higisha ko Imana igena ahazaza h'abantu mbere y'igihe, bamwe ikabagenera ubugingo buhoro, abandi ikabagenera urupfu rw'iteka ryose. Ni ikibazo bari kubaza. Ahantu rero uhasome wumve icyo watubwira. Ku bw'amahirwe make abantu benshi niko babyizera, nubwo bimeze bityo ita kuri ibi bitekerezo. Ahangaha ni ikibazo benshi bakunda kwibaza, bibaza ese ko bitewe n'ibyo Pawulo yabwiraga Abefeso, ahari umuntu avuka afite icyo agenewe runaka, ariko ntago ariko bimeze. Tugiye kugendera kuri ibi bitekerezo cyangwa kuri izi ngingo z'ingenzi batubwiye zabitwereka. Ingingo ya mbere iravuga ngo muri iyi mirongo umurimo wa Kristo niwo byose bishingiyeho. Kubera yuko guhitamo kw'Imana igihe itwemera kubaho binyuze muri Yesu Kristo cyangwa muri we. Ibi bishatse kuvuga yuko gutoranya kw'Imana no gutanga ingeno ry'abantu bikorerwa abantu bose bahitamo kwizera Kristo, aho kugira ngo ihitemo abazakizwa cyangwa abazazimira umwe kundi, yemwe na mbere yuko abantu bavuka. Icyemezo cy'Imana ni igisubizo cy'Imana kizwe neza kandi kikemezwa kubakoresha kwizera Kristo. Iyo ni ingingo yo kuwa mbere. Abahanga ingingo ivuze ngo aho icyo iyi mirongo isobanuye ni ukugira ngo guhitamo kw'Imana kugaragarira ko amahitamo yawe wagize uhitamo kwizera Kristo ari Imana igenderaho, ivuga ngo ikugenere cyangwa se ubashe kugira icyo uhindukamo. Ingingo ya kabiri iravuga ngo mu Efeso igice cya mbere umurongo wa gatatu kugera kuwa 14 nanone harimo imvugo igaragara cyane yerekana isano irebana n'umurimo w'Imana w'agakiza. Imana ni Data, natwe tukaba abana yakiriye mu muryango wayo, bahabwa imigisha ku rugero rusaze. Rero tugomba gusobanukirwa imvugo irebana no guhitamo kw'Imana no kugambirira imbere hose mu mucyo w'iyi si. W'iyi mvugo ikungahaye kandi irimo isanisha. Ntabwo Imana ari umucamanza uri kure y'abantu utagira amarangamutima uca amateka yibereye kure cyane, ahubwo ni Data wita ku bana be bose. Ahangana iby'igiciro cyinshi tubona ko Imana mu masengesho yacu ya buri munsi cyangwa se iyo tuyiyambaza ntabwo iba iri kure yacu. Ni umucamanza wacu yego, ariko iri kumwe natwe kugira ngo idufashe no mu rugendo. Kuko nivuga ngo ati mwana w'umuntu dore inzira ni ebyiri, inzira y'ubugingo ndetse n'inzira y'urupfu, buri wese ariko ikugira inama yuko ukwiye guhitamo inzira y'ubugingo. Ingingo ya gatatu iravuga ngo kuba Imana yubaha amahitamo y'abantu bigaragara mu Efeso igice cya mbere umurongo wa 3 kugera kuwa 14 by'umwihariko n'umurongo wa 13 aho kumva no kwizera bifatwa nk'ibintu by'ingirakamaro. Ahandi muri uru rwandiko Abefeso ni imirongo itandukanye batubwiye hose hashimangira cyangwa hakerekana kugira amahitamo n'igisubizo cyo kwizera. No mu yindi mirongo yo mu isezerano rishya ni myinshi bagiye batwereka, cyangwa se nk'uko Eli nawe tabivuga ati mu mpano itagira akagero y'umwana wayo Imana yagotesheje isi umwuka w'ubuntu nk'uko umwuka usanzwe uzenguruka uyu mubumbe. Abahitamo guhumeka uyu mwuka utanga ubugingo bazabaho kandi bakure bagere ku kigero cy'abagabo n'abagore bari muri Kristo Yesu, nk'uko biboneka muri page mu gitabo cyo kugana Yesu page ya 69.
ahangaha rero muri ibindi byo kwigwa no kuzirikanwa tubonye ko ikibazo benshi bakunda kwibaza kuba umuntu yabavuka afite amahitamo runaka cyangwa se imana hari ibyo yamuhitiyemo sibyo ahubwo amahitamo yawe ukora buri munsi cyangwa se ibyo ugambirira gukora nibyo imana iheraho ivuga ngo wowe ugomba kuba muri uruhande cyangwa se ruriye rero imana kandi tubonye ko ari umucamanza wacu ariko itari kure yacu iyo tuyiyambaje iyo tuyegereye nayo iratwegera ikabasha kuduhitishamo cyangwa se kuduha amahitamo meza reka rero Uwiteka tugirire neza kandi akomeze kuduha umugisha akomeze kutuyobora mu ijambo rye yari zari ingingo z'ingenzi twabonye muri iki cyigisho cya kabiri cyavugaga umugambi ukomeye w'Imana ushingiye kuri Kristo tubonye ko Kristo ari we twabonyemo ko Kristo ari we mugenga wa byose cyangwa se ibintu byo mu isi byose bizaterenirizwa muri we ndetse no gukiza ari we kabonerwamo rero reka tumwizire kandi tumwisunge kuko ari we uzadutsindishiriza mu izina rya Yesu reka dusenge turagushimiye nyagasani Imana yacu tugushimiye kubwo ijambo ryawe ryiza uduhaye uhabwa icyubahiro tugushimiye ko watuyoboye mu iki cyigisho cyose rero reka abana bawe bakurikiye iki cyigisho bamugisha kandi ukomeze kubakomeza ndetse no kubyigisha uzakurikiraho maze twese tuzakomeze kwigira mu ijambo ryawe mwami tugire neza rero tubane natwe kandi dukomereze mu